New Vision Primary School ni ikigo kirera abana b'u Rwanda bakiri bato mu mashuri y'inshuke ndetse n'abanza bakazamuka indashyikirwa. Giherereye mu karere ka Huye mu murenge wa Ngoma mu kagari ka Ngoma mu mudugudu wa Ngoma ya kabiri. Umwana wize muri iri shuri asohoka ari umuhanga bigaragara. Usibye kubaha ubumenyi bwo mu ishuri, babatoza umuco, kumenya indangagaciro nyarwanda, kwitoza imikino inyuranye n'ibindi. Iki kigo kandi kigira ingendo shuri zifasha abanyeshuri kwiga imbona nk'ubona ibyo baba baranyuzemo mu ishuri, kwiga amateka n'ubumenyi bw'isi muri rusange. New Vision Primary School kubwa icyizere ababyeyi bagirira iri shuri bajyanamo abana babo b'abahungu n'abakobwa nta shiti kuko babizeye ko bazahasohoka bafite ubumenyi buri hejuru. Kuri ubu iki kigo gifite abana benshi mu mwaka wa gatandatu kurusha ibindi bigo byigenga kandi biga neza bakanatsinda neza, dore ko New Vision Primary School itsindishije ijana ku ijana. Iki kigo gishyize imbere uburezi bufite ireme, abana baho biga neza kandi bakavuga neza indimi mpuzamahanga zirimo Icyongereza n'Igifaransa. Akanyamuneza ni kose ku babyeyi baharerera. Nitwa Nyirigira Mizere Esperance. Aba ndi umubyeyi w'abana babiri. Aba nderera muri New Vision Primary School. Umaze imyaka ingahe urerera muri? Umaze imyaka itandatu. Umukuru yatangiye materineri hano. Ubu tuvugana arangije wa gatatu primaire. Yose yayize hano. Murumuna we arangije icyiciro cya materineri ya gatatu nawe hano. Ni iki cyagukuruye kugira ngo uzane abana bawe kuri New Vision Primary School? Ikintu cya mbere cyankuruye ni uburere batanga ku bana. Abana biga kuri New Vision bagira umuco, bagira discipline, ikirenzeho bakagira n'ubwenge. Ni icyo cyankuruye. Ese wabonye abana by'umwihariko abana bawe babonye baratsinze gute ku bizamini byateguwe na NESA? Ikigo gishinzwe gutegura ibizamini ku rwego rw'igihugu bakabitegura badafatanije na mwarimu, wabonye barabitsinze ku buryo abana baperforminze, bivuze ko abarimu bari mu murongo mwiza wo kwigisha? Bari mu murongo mwiza cyane, kuko niba umwana yarakoze ikizamini kitateguwe na mwarimu we akaba ari hejuru y'amanota 86, abarimu barabiteguye neza. Bitavuze ko hari n'abana bari muri 90 ntago abana bacu banganya ubwenge, ariko ku musaruro w'uwanjye ndashimira abarimu cyane. Murakoze. Nitwa Ndabakuranye Deo. Nahisemo iki kigo cya New Vision nk'ikigo nzi gitanga ubumenyi, gitanga uburere, kuko hari ingero nyinshi z'abandi bana bagiye bava hano baharangiza bagatangira umwaka wa mbere muri gardienne, bakazamuka primaire, bagasoza amashuri nk'uko bikwiye, ugasanga bafite ibihe byiza aho biga. Usanga ari abana basobanutse. Kandi ikintu cya mbere ngenderaho, ikintu cya mbere ni umuco. Hano barera ni ababyeyi bita ku bana, ni ababyeyi bakurikirana. Kuvuga ngo ni umwarimu, ariko usanga ari umubyeyi muha umwana, umwana akamukurikirana akagira uruhare mu kuba yaguhamagara akakubwira ati umwana afite ikibazo iki n'iki, ukumva ko aho wohereje umwana koko ari ahantu hazima hasobanutse. Ibyo ngibyo ndabihera yuko mfite abana bane hano, mfite abana bane hano, kandi abana bose bameze neza, barakurikirana rwose, ari mu myigire, ari mu burere, discipline, ikinyabupfura hano kiri ku rwego rushimishije cyane. Narabikunze rero, numva ngomba kurerera hano cyane cyane yuko n'umwana wese ni ibintu nabanje gutekerezaho, navuga kubera iki ubundi ni hehe narerera umwana, hari n'ibindi bigo koko mu karere ka Huye, ariko ndavuga nti ngiye kureba ikigo gisobanutse. Nabanje gukora ubushakashatsi sanga New Vision ari ikigo kizima, gitanga uburere, kigatanga n'ubumenyi, ikinyabupfura cyaho ni ndashyikirwa, ni ikigo kizima. None umubyeyi wese ushaka kurera kugira ngo umwana agire ubumenyi, uburere, yarerera muri New Vision Primary School. Nakubwira ko nkanjye ntuye hafi, ntabwo ari kure, ariko ndagira ngo nkuye
urugero rw'abana baturuka ku Karambi mu murenge wa Kigoma mu karere ka Huye hegera Nyamagabe. Hano hari n'ababyeyi benshi ba Nyamagabe twahoze tuganira, ni ukubera gukurikirana iki uburere n'ubumenyi bifite gahunda discipline ikinyabupfura cya hano kurusha uko wajyana umwana ahantu akaba yahangirikira. Icyo nicyo dukurikira, ibyo bintu bitatu: ikinyabupfura kirahari, uburere burahari, n'ubumenyi burahari, aho nta kuntu utaharerera. Kamana Focus, umuyobozi w'ishuri rya New Vision Primary School, avuga ko icyo biyemeje ari uko iki kigo kigomba kuba nyambere mu guteza imbere uburezi bufite ireme mu Rwanda. Kuharirira no guhitamo neza abana bahiga bose barashyigikirwa maze bagahabwa ishimwe mu rwego rwo gukomeza kubongerera imbaraga n'inyota yo kwiga. Avuga kandi ko mu rwego rwo gutegura ababana neza babashakira abarimu b'abahanga n'ingendo shuri, ndetse bakanagirana imikoranire myiza n'ababyeyi. Nitwa Kamana Focus, ndi umuze w'ishuri rya New Vision Primary School riri mu karere ka Huye umurenge wa Ngoma. Tukaba ishuri rya New Vision Primary School ifite ibyiciro bibiri: ikiciro cy'incuke n'ikiciro cya primaire. Mukagira abanyeshuri bangahe mwatangiye uyu mwaka? Twatangiye umwaka dufite abana 549, tukaba dushoje umwaka dufite abana 544. Abana batanu tutagifite barimutse bitewe ni na gahunda y'ababyeyi, ko ababyeyi turerera ni ababyeyi baba bafite imirimo itandukanye mu nzego zitandukanye za leta. Iyo umubyeyi yimutse kubitewe n'akazi n'umwana bashobora kujyana. Kuko twari dufite abana bo mu wa gatandatu 113, muri abo bana 103 umubyeyi umwe yagiye mu Bufaransa, biba ngombwa ko n'umwana bajyana. Yego, koko umwaka w'amashuri wa 2021-2022 watangiye ku buryo harimo ingorane cyane. Twese tuzi igihugu twari turi kurwanya icyorezo cya COVID. Twatangiye nk'ibindi bigo byose uburyo bwo kurwanya icyo cyorezo biba bigoranye nk'abakira abana, ariko twari twiteguye neza dufite ubukarabiro ku buryo abana nta kibazo bagize. Gukurikiza amabwiriza ntabwo byatugoye, abarezi habayeho gufasha abana kugira ngo dukurikize amabwiriza rwo kwirinda COVID tugendeye kuri gahunda ya leta. Gusa ntibyabura kuba icyorezo cya COVID, nk'uko mubizi cyagize ingaruka cyane ku bijyanye n'ubukungu, byatumye ababyeyi rimwe na rimwe kwishyura bigorana, ariko bikarangira bishyuye nta kibazo. Nibyo koko hari abana twahaye impano, ni ngombwa uwakoze neza arashimirwa. Guhitamo abana duha impano tureba ku buryo bakoze. Umwana niba igihembwe cya mbere yabaye uwa mbere, igihembwe cya kabiri aba uwa mbere, n'igihembwe cya gatatu akagisoza ari uwa mbere, bityo umwana agasoza umwaka ari uwa mbere ahiga abandi. Icyo gihe umwana nk'ishuri tubona ko yakoze neza, tugashima za ntege ze, tukamuhemba kugira ngo n'abandi babibonereho nabo bagire uburyo bwo gukora neza. Si byo gusa, ntabwo duhemba uwo mwana wabaye uwa mbere, nk'uko mwabibonye n'abandi bana tuba dufite icyo twabateganyirije, ku buryo buri mwana wese yibona ko umwana agomba guhembwa uko yakoze kose arahembwa. Nk'uko nabivuze, dufite abana 102 bari bitegura ikizamini cyare gisoza mashuri abanza. Abana twarabateguye kandi neza guhera ku ntangiriro. Ikijyanye no gutsinda kwa New Vision ni ibisanzwe, ni turindashyikirwa. Bindashyikirwa mu gutsinda ntabwo ari mu ishuri honyine. Ubuyo twa umwana uvuye muri materinere kugera mu mwaka wa gatandatu abagomba gutsinda no akabigaragaza mu kizamini cya leta. Abana kubategura guhera mu gihembwe cya mbere twarabateguye kandi neza, tugera mu gihembwe cya kabiri twagishoje, twarangije programme. Bityo niba programme mu gatatu twayishoje mu gihembwe cya kabiri, byaduhaye umwanya wo kujya muri programme yo mu wa kane, mu wa gatanu, kugira ngo umwana tumutegure neza. Cyane ko umwana urangije amashuri abanza yabisaba ngo akore ikizamini cya leta, akurikire amasomo duhereye hasi kuzamura. Abana rero mu gihe twaba programme twayirangije mbere ya muri programme yo mu wa gatanu, mu wa kane, byadufashije ko twitegura neza. Nk'uko kwitegura, iyo twigisha habamo no kubaza abana. Twageze n'igihe mu gihembwe cya gatatu aho tujya gushaka ibazwa amabazwa yose mu bindi bigo byo hanze,
tuzi bishobora kuba biri kwisonga mu gutsindisha abana tukudukorana nabyo twajyanye umubano nabyo dukorana nabyo tukategura teste tukazitegura tukazihana bakaduha teste zabo natwe tukabaha izacu tugereranyije turebye ijanisha twatsindira guha izo teste zateguwe n'abandi bo hanze dufite icyizere ko abana bacu bose bazaza muri division 1 dufite kandi ikindi cyizere gikomeye ko abana 102 muri abo abana 63 bashobora kubona 5 kuko biteguye neza bityo 5 kuvuga ngo batsinze amasomo yose 100%. Dufite icyizere kubiteye n'ubyo twabateguye uyu munsi wa none bagiye gufata amabwiriza guhabwa amabwiriza kuri Centre des Examens babikoze neza kuko nubwo twari hano ariko amakuru bayampaye abana bacu baba bafite discipline ihagije na cyane ko New Vision kuri Centre des Examens nitwe twa dufite abana benshi bari 102 aho ushobora gusanga dukubye nk'ishuri inshuro nk'eshatu abana bacu baba biteguye kandi bafite ikinyabupfura gihagije ku buryo uburyo tuba twabareze uburere n'uburezi bijyanye bituma biduha icyizere ko gutsinda nabyo bigomba kuba byiza. Murakoze. Mutemberezi Sanvula Pole umwe mu bashinze ishuri rya New Vision Primary School avuga ko bishimira umusaruro w'abanyeshuri biga muri iki kigo agashimira abarezi n'ababyeyi baba hafi kuko kuva iki kigo cyatangira nta mwana n'umwe wari watsindwa uharangije ahita akomereza mu bindi bigo bikomeye maze akazavamo umuntu w'ingirakamaro. Pole ashimira by'umwihariko ababyeyi bakomeje kurerera muri New Vision Primary School kuko bahisemo neza. Murakoze cyane. Nitwa Mutemberezi Sanvura Pole, abantu umwe mu bashinze ishuri New Vision Primary School binyuze muri kampani yatu yitwa Teach Integrated Limited iyobowe na muyobozi wacu perezida witwa Senge Tarsis. Nkaba naje muhagarariye muri ibi birori byo gusoza umwaka w'amashuri aho twishimira umusaruro w'abana bacu umusaruro babonye kuva umwaka w'amashuri watangira kuva mu kwa 2021 kugeza uyu munsi dusoza twahisemo rero gusoza uyu munsi ku itariki 17 ku cyumweru ariko officially umwaka washojwe ku itariki 15 kwe kwahisemo uyu munsi kuko hari ababyeyi batandukanye bafite ahandi barerera kandi ntabwo twifuje kubusoza ku munsi w'akazi twahisemo ku cyumweru uyu munsi kugira ngo abana baherekejwe n'ababyeyi babo baze kureba aho babibye baze kureba umusaruro baze kureba kwishimira ibyo twagezemo. Garutse nyuma rero gatoya ku ishingwa ry'iri shuri ryacu rya New Vision. New Vision Primary School imaze kuba ubukombe hatangiye muri za 2012-2013 kuva icyo gihe rero twatangiye dufite abana 64 twigira mu mashuri dukodesha ya CFS haruguru hariya y'abaskuti dushimira cyane ko badufashije bakadutiza ibyumba by'amashuri bumvikana ko nabo bari muri business twari abakodeshaga nyuma tuza kugirirwa amahirwe nabo ku nama twagiye tugirana twifuza ko twagira amashuri yacu baza no kutugurisha ikibanza ahangaha twubatse amashuri akaba tukiyubaka twayubatse mu ifaze 2 faze ya mbere tuyirangije twamanuye amashuri makeya kimwe twise New Vision A igira hano hepfo abanje akomeza bigira mu mazu y'ubukode haruguru twongera turi kusanya twongera turi kabakaba dushaka ubushobozi abanyeshuri nka Teach Integrated duhuza twongera twongera imigabane ndetse tugana n'ikigo cy'imari baduha inguzanyo batwiza ko babona umusaruro babona icyerekezo cyacu cyiza gifatika turubaka turuzuza amashuri yose akaba yigira ahangaha kuva muri materineri kugeza mu wa gatandatu twebwe nk'abasetinze nk'abafite business yo gushora muri New Vision ubundi ishuri turi abanyeshuri yirizina aribo babyeyi nibo banyiri ishuri niyo bagena ubu minervare yava kuraya ajya kuraya iraguma kuraya se hanze bihagaze bite bazo bafite nibi bakanagiranya no hanze
iyo munsi ndite dufite n'ibari kiri hasi cyane ugeranyije n'ibigo bindi biri hano muri huye mu 50 kugihembwe iyo giye ahandi ntabwo mvuga ngo nanda kwa publicity cyangwa se niki ariko nanayikora iyo dusaba byeyi ibyo bashoboye kubona bitabagoye hari tugatanga umusaruro bagatsinda tugatsindisha ako nakaruje dufite turusha abandi ibanga ryo wenda rizwi rizwi n'umwarimu na diretere wa n'umunsi ku munsi ariko tego tuyobora kuri rizi leta ziba zasohotse ziba zigaragarira abantu bose tukirankinga rwego rw'igihugu tukaza hafi aho tukirankinga rwego rw'akarere tukaza muri batatu ba mbere bane ba mbere ndetse na za konkuru zikorwa na zitegurwa n'urwego rw'akarere tuza mu ba mbere tukaba ba mbere urumva rero ko dufite ibyo tukizere twizera abarimu wacu dushimira cyane ubwitange baritanga pe ndetse no mu biruhuko usanga abankadara abana ndetse haba mu rere busanzwe mu ngisho bisanzwe baba hano umuco bagenda tugenda no ku muco rwose mu ndangagaciro z'umunyarwanda nyangagaciro twishimira ko abana bacu bahabwa azavamo abayobozi b'igihugu cyacu b'ejo hazaza mu iterambere ry'akarere mu guhuza imihanda itandukanye twashima ko baduhaye umuhanda uva mu mujyi ukanyura ku kigo cyacu neza ugana ingoma kongera ukagaruka ugahura n'abava mu Matyazo ndetse n'iya muhanda uturuka za Nyaruguru ugahura akarere kacu ka Huye ibyo byose ni amahirwe dushimira leta yacu dushimira akarere kacu ka Huye bityo rero bidufasha no kubona ba bana uburyo bagera ku ishuri reka tuvuge duhere kuri transporto hari ababyeyi bafitiye uburyo bwo kugeza abana babo hano ku ishuri bafite akazi muri uyu mujyi bafite business bakora hano muri uyu mujyi abacuruzi bakoreramo ya soko ry'ingenzi mu isoko ry'abisunganye ariko abana babo bakaba bigira kuri hano kuri New Vision babanza bakadepoza imodoka zabo hanyuma bakajya muri business zabo ku mugoroba bakaza kuza kubatahana hari n'abandi rero babakorera hirya no hino ariko none twegwe nk'abari muri secteur y'uburezi kandi ijyanye na business ntabwo dukora twenyine dufite umufatanyabikorwa dufite umuntu ufite transport iri privé tujyana amasezerano imodoka za Coaster zijya ku mpande zitandukanye Coaster zigera kuri enye dufite ndetse na za minibus zindi zihari bitewe n'urugendo abava za Save abava ku Karambi centre zitandukanye abanyaruguru abava Inyanza ahose turabakira imodoka zirahagera dukorana inama rero n'uwo mufatanyabikorwa wacu rwiyemezamirimo bakareba ibiciro ko bihagaze bitabagoye bakabyumvikanaho bityo bakajya bishyura transport akabageza ahangaha iyo bageze ahangaha rero abana bagera ku buryo bworoshye hafi hose aho baturuka haba turuka za Tumba mu Irango haba turuka hirya no hino hose baza ari kaburembo bakagera ku kigo cyacu ya bari smart bambaye neza ya uniform itanduye nta vumbi nacyo nta bitaka bityo rero bakishyura urwemeza mirimo bakagira batanga ku kwezi birumvikana yuko umwana atageza nimugoroba ntacyo arafata abaturiye hafi y'ishuri saa sita baranyiruka bakajya gufata ifunguro rya saa sita mu rugo kuko tugira igihe cy'isaha n'igice bakagaruka ku ishuri ariko n'abandi bari muri business zitandukanye bataha ku mugoroba hari amafaranga dushyiraho ataremerera ababyeyi ya resitora akishyura agafata icyayi saa sita n'umugati nako saa yine mu gihe cy'akaruhuko gatoya saa sita bakarya dufite igikoni kimeze neza dufite abakozi babishinzwe bakabatekera ikigo cya New Vision Primary School gifite intego yo gukomeza gutanga uburezi bufite ireme ndetse no kuza ku isonga mu burezi bw'u Rwanda twibutse ko New Vision Primary School ari ishuri ryigenga riri mu karere ka Huye mu murenge wa Ngoma mu kagari ka Ngoma mu mudugudu wa Ngoma ya kabiri iki kigo gifite amashuri y'inshuke ndetse n'abanza kuri ubu higa abana bagera kuri 544 abarangije mu mwaka wa gatandatu w'amashuri abanza bagera ku 104 naho abigaga mu ishuri ry'inshuke bagera kuri 41 abanyeshuri bize muri iki kigo usanga ari intyoza no mu ikoranabuhanga dore ko iki kigo gifite computer lab aho abana bihugura ku bijyanye na mudasobwa mu gihe cy'ikiruhuko kandi abana biga muri iri shuri nta rungu bagira kuko iki kigo kibategurira patronage abana bakagira umwanya wo kwidagadura gusoma kwitoza kuvuga indimi z'amahanga n'ibindi byinshi
kurerera muri iki kigo n'uguhitamo neza. Kuhiga biroroha kuko n'umubyeyi ugorwa no kwishyura Minerval ashyirwaho uburyo bwo kwishyura mu byiciro. Umwana wize muri New Vision Primary School asohokana ubumenyi, discipline n'umuco.